Filime yacu asa n'aho abasore kumwe. Aba basore ni abamafiya baje bagize gutya bataka abakobwa bishingira akaresitora ngo barebe ko bakwiteza imbere bave mu bukene. Ariko ibyo bisore ni bya bintu usanga abantu barigize abamafiya bakaritsiye, baza bagira ngo barebe uko bashimuta abakobwa cyangwa se bakure amafaranga. Filime yacu itangira basuhuza, abwira ati: "Mwaramutse neza." Abakobwa nabo barikiriza ati: "Twaramutse." Bahita barebana bafite ubwoba, bigaragara yuko barangije barabwira ati: "Mbese mwaba mwishyuye?" Babwira ngo: "Twishyuye mu cyumweru gisize, ariko sinzi ko ribuze kugenda." Umwe yagize gutya araseka, ababwira ngo byose igihe rate cyangwa se igihe cyo cyarangiye, mufite kuba mwakwishyura kabiri mu kwezi. Abakobwa batangira kwibaza uburyo ki bashobora kuba bakwishyura kabiri mu kwezi cyangwa se bakishyura imisoro inshuro ebyiri. Bahita basobanukirwa yuko abo bantu baba batatse badakorera leta, niba ba mafia usanga ba bandi baregize abarara muri karitsiye ngo barebe ko bagitwa abandi. Muri ako kanya abakobwa barabwira ati: "Ibyo bintu ntabwo byumvikana." Bakimara kubabwira byumvikana, uyu arabakanga ati: "Se muvuze ngo iki?" Baravuga: "Nta kintu na kimwe tuvuze." Barangije baritegereza. Tumaze kwitegereza, umwe muri bo aratinyuka aza imbere, arabwira ngo: "Ntabwo dufite amafaranga ahagije, nitubona amafaranga tuzabishura." Bagira ngo babikure imbere barebe ko bajya kuri polisi. Uyu nguyu yarababwiye uyoboye gang, ibyo ntabwo ari cyo kibazo. Barabwira ati: "Dukeneye iminsi ihagije kugira ngo byose tuze tubitunganye bije mu buryo, kandi bitungana tuzishyura nta kabuza." Bagize gutya baragenda, umwe aza yataka asanganira bano bakobwa. Akimara kuza abasanganira, arabwira ati: "Se ari mukeneye igihe gihagije?" Ibyo aramubwira ati: "Ibyo ngibyo birabareba." Arangije abagira gutya: "Ese ni gute ibi ngibi hari ikintu ushaka ko twumvikanaho?" Ashaka kugira gutya ngo amuhobere, amufate ku ngufu, ariko mugenzi we aramuhagarika, aramubwira ati: "Ibyo bintu ukora ntabwo ari ukuri, ntabwo bijyanye n'amategeko. Uko byagenda kose, nubwo abantu baba ari abarara, ariko hari ubundi bwenge baba bafite. Ntabwo abantu bose babera abo barara bose icyarimwe cyangwa se ngo bagire gutya bakore ikibi. Mukeneye icyumweru kimwe mukaba mubonye amafaranga." Ese gutya asingira uw'inyuma yari afite ifork, arangije aramufata. Ese aramubwira ati: "Ese hari ikintu na kimwe ushaka ko wavuga?" Oh, ati: "Nta kintu navuga." Umukobwa yagize gutya asa n'uwemera, ubona yuko uko byagenda kose bagize gutya ntibagire neza cyangwa se ntibihangane, bashobora kuba bagira gutya bakanabafata ku ngufu. Umukobwa batangiye kugira ubwoba. Mugenzi we yari afite agafurusheti cyangwa se agafork mu ntoki. Umukuru w'abarara cyangwa se wa gang agera gutya afata ka gafork, avuga ati: "Wowe ntacyo wakora kumwe n'ifork. We miss, ibyo utekereza ntuzongere no kubitekereza. Byose byose ni ibyago kandi byose byagenda nabi." Barangije bahagaze gutya, arabwira ati: "Icyumweru kimwe cyonyine mwe mwabonye amafaranga kandi mwe mwatunganyije buri kimwe. Niba bitari ibyo ngibyo, hari icyo muraza kubona. Icyo muraza kubona kimwe, aka business cyanyu cyangwa se akaresitora kanyu karafungwa burundu." Ariko bitewe n'uko bajemo bano bakobwa, bahita basobanuka ko abo bantu badashinzwe kwishyura imisoro, babona ko ari babarara. Arababwira ati: "Muri abagizi ba nabi." Bakibabwira ati, kubabwira ati: "Muri abagizi ba nabi," ukuriye gang yahise agaruka amazi: "Uvuze ngo iki?" Ese bati: "Ntabwo wanyumvise se? Uranyumva?" Bose bagiye babikurikirana. Ufite kujya kwa muganga bakareba ko waba ufite uburwayi bwo mu mutwe cyangwa se bakakwigisha kontorora umujinya wawe. Niko umukuru wa gang yabwiye umukobwa. Hasigaye igihe cy'icyumweru kimwe byose bikaba byatunganye. Arangije aravuga ati: "Mugerageze mutubabarire." Uku niko yiyumva, ariyumva ananiwe, agira gutya ngo adefande mugenzi we gang cyangwa se abarara batamugirira nabi, abwira ati yuko yiyumva yuko ananiwe. Muri ako kanya barara bahise bagira gutya babona ko undi mukobwa afite umucyo kandi yanarezwe, bavuga ati icyumweru kimwe byose bizaba byatunganye. Barangije bivira aho ngaho, baricomokera, barigendera. Abakobwa basigaye bahagaze ari uwa babiri, batangira gutekereza yuko business yatangiye guhura n'ibyurizi cyangwa se business isosi yatangiye kubamo inshishi. Bati: "Aba baginga bagakwiye kureka tukubereke isomo. Oya, bariya ni abantu babi, batugira nabi." Niko yaje kumubwira. "Oya, ntabwo byari kugenda gutya, ntabwo badutwara ibyacu cyangwa se umugati wacu ngo tubareke bagende utyo." Ibyo bagenda baganira, hari ibintu na bimwe utari wasobanukirwa, ugerageze usobanukirwe buri kimwe. Bariya abantu ni abantu babi, bashobora kuba batugirira nabi. Twe kuba twaje kuri polisi ahubwo tugatanga ikirego, uko byagenda kose wenda byo bizamera neza. Aha ese turagenda gute kugira byaba byiza tugiye kuri polisi bagatanga ikirego bakafunga? Bazakora buri kimwe, ariko ntabwo bazigera bagikora ibyo bazageraga kose. Hari icyo utazi wa mukobwa we. Bitewe dufite kuba twajya kuri polisi, ariko mugomba kumenya yuko no muri polisi ndetse n'ahandi hose haba mafiya. Burya ngo nta rwego rutabamo ibisambo, kandi nta rwego rutabamo ingegera. Yarangije gutya baza hakuno ino, aramubwira ati byose twabemeje, bigaragara ko bizatungana bikajya mu buryo. Ntabarara filime kacu kakomereje hano, berekeje ku rundi ruhande, baza hakuno ino, bageze hano bahura n'umusore urije kujya kuri akaresitora, bati reba umuginga uyu nguyu niwe udukurikiye nyuma yacu. Basa n'abagarutse, wababwira ati ngo ndizera yuko bitagenda nk'uko ubishaka. Aha nizera ko utateza ikibazo cyangwa se ngo uduteze ikibazo. Niko yavuganye nabo, nawe arabihorera, aritambukira, arigendera, yinjira indani muri ka karesitora yaje kuryaho. Ubwo ntabwo yasobanukiwe, ariko arabirinduka areba abaginga uburyo bipamba. We amaze igihe cy'imyaka myinshi muri gereza, yaratuje, yaragorowe, hari ibyo byinshi yamaze gusobanukirwa, amenya yuko ibyo abantu bose bigira aba ari ukwicanga cyangwa se gukora utuntu tw'utumanyeri. Ba bakobwa baravuze ati reka tugende. Bagize gutya bava aho ngaho, batangiza gutunganya buri kimwe. Barimo batunganya buri kimwe, bagenda baganira ngo barebe ko akaresitora kabo bagateza imbere, bagaharanira kuba bakwiteza imbere, bakaba abagore bajyanye isezerano. Bumvishe basuhuza ati muramwaramutse, bikangamo mama shenge. Bamaze kwikangamo avuga ati uduteye ubwoba, ariko narabwira ati ntimuri ikibazo, mumbabarire mba bateye ubwoba, biraza kugenda neza. Uyu mukobwa wahise atuza, ese ukeneye iki? Arangiye aramubwira ngo, arangiye amubaza ese ukeneye iki? Aramubwira ati nje gushaka akazi aha ngaha. Ese ukeneye akazi? Aramubwira ati nabo bari abatangizi. Aramubwira ati nta kazi dufite, mu by'ukuri tubare nta kazi dufite, nidukenera uwo twakoresha tuzaguhamagara tugukoreshe. Ibyo yaganiriye nawe. Arangiye aramubwira ngo none si biragenda gute? Arunama nk'umuntu uvuye muri gereza, ariko kuri uyu mugeni akazi k'umunsi konyine kugira ngo ndebe ko nabona agasahani k'ibyo kurya. Abona umukobwa yarakubise, aramubwira ati ese ufite inzara? Aramubwira ati niba ufite inzara gerageza wicare hariya turebe ko twakumenya icyo kurya. Inzara ni ikintu kidasanzwe, umuntu wariwe n'inzara byose abisobanukiwe. Ndashonje gatoya, ngwino hakuno ino urebe ko wakwicara hano tukumenyere icyo kurya. We will get something to eat for you, turebe ko twaguha icyo kurya. Umusore yateye imbere, araza gake gake yicara mu meza, ariko wa wundi mukobwa yumva uriya ari kuvuga ngo agomba gutaha ibyo kurya, kandi akaresitora kabo kari kugenda kakendera cyangwa se kaba kabi. Aramubwira ati ntabwo byumvikana, ese ibyo ngibyo nibyo ukeneye ibiki? Aramubwira ngo kuba watanga ibiryo ku busa kandi uzi yuko turi kubona turi kugenda duhomba cyangwa se tutari kugenda neza. Aramubwira ngo inyungu iracyari ngera, ariko ndugira ikibazo ntabwo ntongera gutanga ibiryo. Byose bagiye babiganiraho, baganira neza. Ese byagenda gute kugira tuve muri situation cyangwa se muri iki kibazo? Arangije aracyitegereza uriya, uko bigenda bwose wagakwiye kugira gutya uriya muntu tukamufasha, tukareba ko nawe yamererwa neza. Niba umuntu aje ataka inzara, uko byagenda kose ntabwo aba ameze neza. Ahubwo reka turebe ko twagira gutya tumufashe bize kugenda neza. Uyu mukobwa byose nibyo bagenda baganira. Umusore wamuzaniye icyo kurya, arangije aricara. Akimara kwicara avuga ati murakoze cyane, ariko hari ikintu gito, hari akantu gake nabishyura. Buriya nubwo naje gusaba icyo kurya mvuye muri gereza, narafunzwe igihe kirekire, ariko ntabwo ndarira ubuntu. Abemeza yuko ashobora kuba yabishyura, ati ntugire ikibazo, byose bimeze neza. Uyu musore nibyo aganira nabo, ntabwo ikintu cyose tugomba kugikorera ku busa cyangwa se ngo tugikore kitishyuwe. Nibyo mugenzi we amubwira. Amaze kumubwira gutyo, we yaramwitegereje, ese n'icyo umbwira? Ese byose urabikora but ariko ugomba kubikora ukabyishyura cyangwa se ukadukorera akazi tukareba ko twaba ibyo kurya. Ibyo birumvikana, ni ibiryo by'umunsi, akazi ndi tayari kuba nagakora. Bari byo ugenda baganira, gerageza utegereze gatoya aho tugiye kwerekera. Ari umukobwa wazi ubwenge, yanga kuba hari ibyo yaganira n'umugenzi we. Umusore akibareba, umusore yabitegereje, abona hari ibyo bavugaho. Ese uratekereza gukora iki? Batangira kumutonganya, biriya bintu ntabwo ari byo. Niba umuntu tumwemera ibyo kurya, reka turebe ko yagira ikibazo adufasha gukemura, ariko byose biraterwa n'uko abyumva cyangwa se n'icyo dushaka gusobanura. Ntabwo turamufatirana n'ibiryo kandi twabimwemereye. Byaba byiza tumuhaye, tugize gutya tukamuhereza kuba yaturindira umutekano, byose bikamera neza kugira ngo byose bijye ku murongo. Ibyo bintu birumvikana. Uramwitegereza agaragara nk'uvuye muri gereza, uko biri kose afite imbaraga kandi yaratojwe. Umusore abyumva ibyo barimo bavuga, abatangiye barangira gutya, reka baravuga ati reka turebe ko twamusaba ubufasha, turebe ko yadufasha, byose turebe ko twabishyira ku murongo. Ariko umusore arabyumva, arabwira ati nta kibazo gihari. Aha mubaye mudashaka ko mba hano nabwo nanagenda. Ariko ntabwo ari byo bavugaga, bari barimo baganira ibyabo, bategereza ko barimo kumunegura. Byaramubabaje. Uyu yaje amusanga, aramubwira ngo nta kibazo gihari uko byari byose, ariko ushobora kuba watangira akazi, gukora akazi uyu munsi. Haba ati: "Yego, nditeguye." Aramaze kugira gutya, akazi kawe rero ko ugomba gukora ni uko kwita ahantu, ukajya ukubura, ukagira gutya ukarinda n'abantu. Hari gang twinjira, ukareba ko wabashyira hasi. Abantu benshi baratwataka ngo urebe koko baduteza ibibazo, bakatwambura n'ibyacu, ariko byaba byiza ibyo byose ubyitayeho, ukaturinda umutekano, tukareba ko twakora tugatera imbere. Arambwira ati: "Ni byiza Miss, ibintu uvuga ni ukuri kandi narakwizera, uri umwana utari uwo mu gasimutiya, uri umwana w'isezerano." Byose agenda babiganira, uyu arabirinduka. Ariko hari ikintu ngiye kuba nakubwira. Reka byose tuze kubitegura, nimara kumera neza turaza tugire icyo tukubwira, kandi byose bijye ku murongo, ndetse byose bigende neza. Agafilime kacu kakomeje, ba bakobwa umwe asigaye, undi yerekeza ku rundi ruhande. Uwasigaye yasigaye aganiriza uyu musore, hari ibyo baganiraho kugira ngo barebe ko bakora akazi, kuko wese aramubaza: "Ese ubundi urabona aka kazi wagakora ukajya wishyurwa isahani y'ibiryo?" Kumbe yavuye muri gereza, inzara yaramukomye, inzara yari yose. Aramubwira ngo ibyo ntacyo bitwaye, icyiza ni uko mbona akazi ngakora, akazi kabi kazambesha keza. Ariko mbere y'uko ugira gutya ukagira icyo wavuga, hari ibyo twaganira. Icy'ingenzi ni uko wasobanukirwa uwo ndi we, ukamenya ibyo nakora, icyonyine cy'ingenzi. Ahubwo se ubundi urinde? Arangira aramubwira ngo yewe ni umuntu nari imfungwa, mvuye muri gereza, nicyo cyonyine nacishije make, nabonye byinshi, ariko benshi ntabwo barasobanukirwa ko iyo umuntu avuye muri gereza ibyo yabonye. Abavandimwe ntabwo banyizera ngo bambe akazi kubera ko bari banzi nk'isambo, ariko narahindutse koko. Ubu ngubu ngeneye kuba nava aha ngaha. Niba mudakeneye namwe mumbona aha ngaha ngira umujura kandi nahisemo kwihana. Oya, wiva ngaha, icara. Ariko ikintu cy'ingenzi ni uko wafata icyo kurya cyawe neza, warangiza tukagira ibyo twaganira, tukareba ko hari ibyo twakora, ndetse tukabishyira ku murongo. N'ibyo baganira, uyu musore yaritegereje, aramubwira ati: "Si isi ibyo nakubwiye byaba ari ikibazo?" Aramubwira ati: "Oya, ariko dureke ngo tureke ko twaje hasi, abatwataka ni benshi, wereka ko batwataka ngo tujye hasi, ahubwo gerageza ugere gutya urebe ko wadufasha, uturinde abanzi, natwe turebe ko twakora udufaranga. Isi yabaye mbi, isi yabaye ibibazo, ntabwo nabirebera." Ahamagara mugenzi we Alejandro: "Alejandro, ngwino hano." Araza hakuno ino, bagira ibyo baganira. Amubwira ati: "Tubabarire, urebe ko wafata icyo kurya kandi byose biragenda neza. Uriya nubwo yaba yagusuzuguye, ntabwo yaba azi uwo ari we cyangwa se ngo abe azi ikibazo urimo. Gerageza wihangane, fata icyo kurya." Umusore yarashiririye, yaje hano atuje, aho usanga umusore ungana gutya cyangwa se ufite icyubahiro kimeze gutya atangiye kuza agakora akazi ko kugira ngo abone icyo kurya byonyine, ubuzima buba bwaranze. Ku bantu bari hanze barimo bagenda bamena ibiryo, bakavuga ati: "Njye sinarya ibi," ariko benshi baba baragize gutya bagakasirirwa, ntibasobanukirwe yuko isi hano hanze isi ikomeye. Abakobwa baje hakuno, baza gutanga ikirego kuri polisi. Bati: "Mwiriwe neza?" "Ni amahoro. Ese namwe mwiriwe?" "Ni amahoro. Ese ni gute nabafasha?" Babaza umupolisi, arabaza ati: "Ese ni gute nabafasha?" Barangije baramubwira ngo: "Turagerageza ngo tugusaba ubufasha. Hari abantu bari kuza uko bwije n'uko bukeye, bakaza muri resitora yacu, bakatwataka, bakadusaba amafaranga menshi atandukanye. Turareba ngo mukurikirane icyo kirego cyangwa se icyo kibazo." Polisi aritegereza: "Ese muba mukeneye kuba mwahagarika? Icyo dukeneye ko mwagira gutya mukabahagarika." Polisi amubwira ati: Ntabwo dushobora ko twabwira gutya ngo dufunge umuntu tutazi niba hari ibimenyetso bihari, ibyo tumushinja bidasobanutse. Icyo dukeneye, mwe mugende mushake ibimenyetso, nimumara kubona ibimenyetso muzaza tubafate. Ariko ibyo turamenyesheje, nubwo tumaze kubimenyesha, uko byagenda kose niba baramutse bagarutse muzumva ko twakwirwanaho." Umupolisi arabwira ngo: "Dukeneye ibimenyetso bifatika ndetse bigaragara kugira ngo nibagera mu rukiko bazabone ibibashinja." Abaturage bo ibyo ntabwo babizi neza, abazi yuko agomba gukoresha ukuri, ariko baragera gutya bakatwataka. Umwe muri bo batwatatse, bataka imiryango yacu na business yacu, bashaka kuyataka, ariko nihagira ikindi kintu kiba tuzirwanaho. Umupolisi yagize gutya arahaguruka, abona ko abakobwa ko ari sérieux. Ese ni ibyo, ubwo nibwo buryo mushaka gukoresha? Oya, ntabwo ari ubwo ngubwo, ariko dukeneye ko mwakora akazi kanyu nk'abapolisi, mukagira ibyo mukemura. Niba bitari ibyo, nituramuka tubafashe tuzagira nabi. Nitubafata tuzabashyira muri gereza, ntabwo tuzabahereza. Ubu ngubu ni kuwa kuri wa gatanu, nibaramuka bagarutse nanone gufata amafaranga, twewe turashakisha ibimenyetso cyangwa se twirwaneho. Polisi avugana nawe. Mugende mutegereze murebe ko buri buze kugenda, ariko mufite kuba mwahamagara byihuse baramutse bagarutse, cyangwa se tukagira ngo turebe ko ibyo twakontorora. Ntimugacire urubanza abaturage misi byose bigomba kugenda neza. Iyo dukoreye hamwe n'abaturage cyangwa se tugakurikirana ikirego, bigahita bijya ku murongo. Icyo nicyo bita ko buri wese agomba kuba yagira gutya akaba ijisho rya mugenzi we. Ariko hasize igihe kirekire cyangwa se hazi igihe kidasanzwe kugira ngo turebe ko twakurikirana buri kimwe, byose bije ku murongo. Ariko igihe icyo ari cyo cyose mwahamagara ndabitaba, tuze tubigenze neza. Abakobwa bagize gutya bati: "Tugiye kwishyira hamwe turebe ko twakwigwanaho." Twegeye bagira bati: "Murakoze cyane kandi turagusabye tubabarire. Tugiye kureba ko twakwiyitaho, twigwaneho, uwatwataka wese dushakishe uburyo tugomba kuba twamushyira hasi, turebe icyo twakora." Umusore umwe arangije aricara. Ibyo ni bisanzwe, aho abakobwa batangiye kuvuga ko bashobora kwirwanaho aba ari ikibazo kidasanzwe. Agafilime kacu kakomereje kuri sitasiyo ya polisi, aho umupolisi afite byinshi aba agomba gukurikirana. Kumbe ku urwo ruhande ba basore bahise bagaruka, baje kongera kwataka abakobwa. Kumbe wa musore nawe yari ahari, nawe atuje, yatangiye n'akazi, abakobwa bikangamo. Umusore aba atuje, yiviriye muri gereza, ageze hano avuga ngo: "Ese mukeneye ko twabaserive?" Abaye baravuga ati: "Nta serivisi yanyu dukeneye, icyo dukeneye ni money byonyine." Baje bipamba na mafiya, bongeye mugerageza mubateshe umutwe ndebe ko najya guhamagara polisi. Umwe mu bakobwa niko babwiye. Agera gutya, undi ku rundi ruhande aza abegera, baramubaza: "Ese mwaba mufite amafaranga yacu?" Yaje gake gake karebe ko yagira gutya aba distracting cyangwa se abatesha umutwe wawo ni mugenzi we, aje kureba ko yahamagara abapolisi baza bate muri yombi. Umusore aba atuje, aracyakora akazi ke nta kibazo, kubera ko nta kintu kiraba. Aracyafite ibirego bimugaragaza yuko nubwo yarekuwe, isaha n'isaha asubira kuri polisi aramutse akoze icyaha kidasanzwe. Aravuga ati: "Mumbabarire." Barangije araza hano: "Ese mwaduhereza iminsi ihagije ngo turebe ko twashaka amafaranga tuyabahereze?" Niko yababwiye. Nabo baritegereje, barahaguruka. Ukuriye mafiya arahaguruka, arangije yegera umukobwa. "Kugeza na n'uyu munsi ntabwo murakura amafaranga, kandi twavuganye ko mugomba kuba mwatwishyuye umunsi." Babahaye umunsi umwe, none wa munsi urageze, baracyabahereza impamvu. Kumbe uyu mukobwa arabakura ngo arebe ko mugenzi we yagera gutya agahamagara polisi, zibe zirahasesekaye, zibashimute, zibajyane muri gereza nk'uko bari baratanze ikirego. Agafilime kaje gakomeza avuga ati: "Nta kintu na kimwe turagurisha," niko umukobwa ababwira. Mugenzi we nawe ku rundi ruhande arahaguruka yezerekere ino: "Ntabwo ari byiza kuba twatinda ngaha, kuko byo aba ngaba baradushisha ngo barebe ko polisi zagera gutya zisange tukivugana nabo," niko mugenzi we amubwiye. Yahise abikeka. Umukobwa yararebye abwira ngo: "Sister, wigerageza kutugira umusazi, ibyo uvuga turabizi, twakumenye. Icyo ukeneye ni ukeneye ko wakwiga isomo, ugasobanukirwa buri kimwe." Wa musore yagira gutya araza avugana nabo: "Oya, icyo nababwira cyonyine, nta gihe ngifite." Igihe atagifite cyo kugira icyo yakora ni ikihe? Yaje amusatira kare ko yamwataka, ariko yari yavuye muri gereza, yari yarihaye intego: "Ibi ngibi ukwiye kujya hanze yabyo, nawe kubyitaho. Ngewe ngora hano, ntabwo nawe umukozi hano. Uko byagenda kose ngora buri kimwe, mfite akazi, ariko ntabwo nakwemera yuko umutekano waho wangirika kandi ari uwo nshinzwe," niko yabwiye umugenzi we. Umumafi aramubwira ati: "Ko ari umujura ahindutse gute mwana?" Aramubwira ati: "Se ubu ngubu nawe urakora? Ahaha, wowe nzi nzanzwe nzi nsobanukiwe, ureba buri iminsi yaho uzayiba, byose ni ibiyiko." Arangiye aramubwira ati: "Ibyo byose byari byahise, ntabwo ari iby'ubu ngubu. Nta kindi kintu nzigera nongera kwiba." We nibyo baganiye. "Daniel, ndakuzi kuva mu buto bwawe. Mbere ya hose wari umujura utwika, wari undi muntu. Mbese warahindutse?" Ah, mbe Daniel, guhinduka nta kintu na kimwe gishoboka cyahinduka. Uwo uriwe nta uwo uriwe. Byaba byiza uteye intambwe ukajya ku ruhande. We arabyanga, avuga ati: "Nari ndi muri, navuye muri gereza." Naratanze isezerano ko ndazigera nongera kurwana, ariko muramutse mugize gutya mugatangiza intambara, byaba ibibazo, ntabwo nabareka ngo mugende gutyo. Niko yagize gutya arababwira. Ntabwo nabareka ngo mugendane icyubahiro cyanyu, nahita nzubira mu ntambara kubera ko mugiye kugira abantu nabi. Ni Daniel. Daniel ikingi cyaramusetse, kimuzi kuva kera. Aho ati: "Funga umunwa sha, ndakuze kuva na kera, ibyo wakoraga urabizi neza, sinzi uko twagera. Reka umuginga turebe ko twamuhereza isomo kugira ngo asobanukirwe yuko ahangaha atari washinzwe." Abo ni abamafiya. Mafiya baracyabirimo, banze babonye abakobwa babiziritseho. Ibi birakwiriye kandi biratunganye, nibyo, reka turebe ko twamuha isomo. Arangije wa mafiya agera gutya akuraho icyuma. Akimara gukura icyuma, kumbe ku rundi ruhande polisi communale ya sasi karangwise umusore yatangiye kwataka kumwataka. Polisi yagize gutya ibirahageze. Kumbe ibyo bashinjwa ubu ngubu, uyu nguyu yari afite icyuma, nta hantu yakijugunya. Arangije arongera agitsimba mu mufuka. Amaze kwitsimba mu mufuka, imodoka ya polisi yaje gutyo ivayo. Polisi ageze hano araza gake gake, buhoro buhoro, aza abasatira. Akimara kuza abasatira, yaje kugira ngo arebe ese n'ikijya mbere, ibyo washinja ni ukuri. Babwiye ati: "Mwiriwe, mwiriweho neza, ni amahoro mwofisiye, turagukunda, tunakuzi, turemerana." Kumbe ubuse byamuhaye ruswa. Nabonye telefone impamagara yaha indesha umutwe, sinzi ikijya mbere. Ahantu yaje ahantu aravuga ati: "Ninjye waguhamagaye kugira ngo urebe ba bantu baza kutwaka amafaranga kandi batabyemerewe." Ibyo nibyo yavuganye n'umupolisi. Arangira avuga ati: "Se hari icyo mubashinja?" Ati: "Ibyo birumvikana, twe ntabwo twaje gushaka amafaranga, ahubwo twe turi abakiriya ba hano." Twumve kuntu baba bagize gutya, ibyo ngibyo ni ikinyoma. Yaravuga ni ikinyoma. Ntabwo twakwemera yuko bagenda bakora bacika. Ese hari ibimenyetso baba bafite? Ku rundi ruhande umwe muri bo afite icyuma. Oya, hari ibimenyetso birahari. Badusabye amafaranga. Yarabwiye ati: "Ngeneye ibimenyetso bifatika kandi bigaragara." Kimwe mu bimenyetso bifatika kiragaragara, biragaragara ari ibimenyetso bafite. Uyu nguyu, aba ngaba ni abajura, n'ikimenyimenyi uyu nguyu we yari umujura. Batangira kumushinja. Uragize ahita amubwira yuko hari icyuma bafite hakuno no mu mufuka, nibyo se amubwiye. Umupolisi nawe yikanzemo, ahita abona yuko aba ngaba batagomba kuva ngaha. Barangiza bagira gutya barabashimuta. Amaze kubashimura ati: "Muzamu mumanike amaboko, kandi uramanura amaboko ndamurasa." Burya leta iyo kubwiye ngo umanike amaboko, ni ukugira atagira reaction cyangwa se ikindi gikorwa cyose ukora gishobora kuba cyabata cyamwataka. Ni ukuvuga ngo iyo umanuye isasu, naryo rigira ute? Rimanuka mu mbunda, akagira icyo akakurasa. Yagize gutyo umupolisi arabwira ati: "Mureke turebe." Ahise akorera mu mufuka, ahita abona cya cyuma, aravuga ati: "Jya hariya, manike amaboko kandi mugende mureba imbere." Byose arabwira ati: "Uranyeganyega cyangwa se akareba inyuma, ndamurasa." Nibyo yagize agira ute, nibyo yabwiye ababwira. Arababwira ati: "Ntabwo ariko byagakwiye kugenda, mubirinduke mwese uko muri babiri." Yagize gutya arabirindura bose, arabatwara. Amaze kubatwara ati: "Mushyire amaboko inyuma." Akimara kubashyirisha amaboko inyuma, ahita abambika ipingu. Umupolisi amaze kwambika ipingu, abajyana muri gereza. Ariko baramubwira ati: "Ariko ibyo wakora byose ndatwe twakoze twe, mwe murashinjwa gutesha umutwe abaturage, ndetse no kubambura amafaranga, no kwinjira mu mitungo yabo mutabiherewe uburenganzira. Ibyo nibyo mushinzwa, nicyo kirego mufite kuri polisi." Abakobwa bagize gutya barishimye, ubona ko umupolisi yakoze akazi. Polisi amaze kubazirika, baramubwira ati: "Ariko ibyo sha ntabwo birangiriya." Niko basize bavuze bati: "Mugende turebe ko twabajyana kuri gereza, kuri sitasiyo ya polisi, mwisange Madrid cyangwa se Nyakiriba, ndetse cyangwa se mwisange Mageragere muri 1930." Abakobwa bashimye Imana ati: "Ahwi ahwi, bya bikenya byajogoje karitsiye, tugiye gutya turabicitse." Ariko ntibamenye yuko ku rundi ruhande bari abasore b'urukundo bapanga. Polisi yahise afunga imodoka. Akimara gufunga imodoka, aza hakuno. Polisi amaze kuza hakuno, yaje aza ku rundi ruhande, bigaragara yuko agiye kuvugana n'abakobwa ndetse n'uyu musore. Avugana nabo, azabegera. Ariko buri gihe duhora dufite ikibazo. Bwete mwegere ku rundi ruhande, ibintu byose bigomba kuba bifite ibimenyetso. Nta bimenyetso, ntacyo nagakwiye kubakorera. Ariko kubera ko mwabonye ibimenyetso, reka bari abagenga bo mu gasasangutiya tubajyane kuri gereza. Umupolisi yaje agaruka ku modoka gake gake, na ba bandi basigara bishimye, babona yuko ikibazo cyatangiye gukemuka. Yagize gutya imodoka irabatwara, babandi nabo basigara bahagaze. Bagisigara bahagaze, hari ibyo basigaye bibazaho, ariko imodoka yarakomeje, nabo barabirinduka.